Nanjye kubwira ko nkeneye gutandukana nawe, hamagara wa mwavoka watandukanyije Gakwere n'umugore we, dutandukane. Nuko ye. Manyinya we, undekure nawe. Manyinya we, winjira umusinzi. Allô, icyo ni igikombe uri kunywa? Aya ni amazi ndi kunywa. Amazi kandi uri kubona ari igikombe karo? Si mukamuso nyine kuri kubona ko ari igikoma, urambaza iki? Ugiye gukoropa ukandeka. Ariko karo, uvuga kuvuga nabi ni ukuri. Ubwo nsubije icyo nkubajije, wobike? Ikikumbajije iki? Ahubwo se icyo ntakubajije ni iki? Cyangwa urabona ngo njye gukoropa? Urabizi neza ko ngiye gukoropa? Amaso umukoropesho ufashe ugikuhingisha. Gufata umukoropesho ni uguhinga? None ni ugukora Cyangwa iki? bivuze gukoropa? None ni ugukora iki? Cyakaza uvuga ubusa nawe ntiwabuze byose. Uhere ko moto, mukamuso, ko mbona nagumvikaga kunywera muri salo, wogiye undeka koko. None se undi bari kunywera hehe? Niyo uri kumva bari kunywera. Ariko karo, ubundi kandi kumva uri kunuka. Mukamuso, ndi kunutswa n'iki? Nyagasani Mana yanjye! Ngira guseba nagire kumwita mukara, mukamuso akumva uvuga ngo ndi kunuka. Ariko uzi ko nijoro nagufashe ibirenge byawe bisa nabi, bisa umukara, wagira ngo wari uri gukata ibyondo, kandi wari usinziriye. Usa kugira ngo bise neza ntakara. None se kuki uryama udakarabye? Ufite ikihe kibazo ni ukuri? Ako mukamuso, uzi ibintu byambayeho? Tureba ko ejo bundi nagiye kuri tuza kwa muganga, akavuga ngo nje kora ngo kantu k'agasiporo kugira ngo ibintu bya rubagimpande bigire bigabanyuke. Ibintu usohora witsukamo. Agakumura wewe kuko gatera intura ubuzima bwiza, mukamuso. Ndabizi, komeza Ubwo umbwire. Nagiye kwa muganga, mukamuso, barambwira ngo nyine ngomba kuzabwira gute gukora siporo, kuko nzaja nirukirayo hano ntaja mbona ahantu aho nk'umuntu yakwirukira. Barambwiye ngo nukujya muki muri gym. Siko nikubise muri ya gym, mukamuso, turiya bya bitanu baja birukira biba biri kugenda. Naragiye ngezeyo, mukamuso, sibwo ndushe nkacicaraho, ukuntu agatotsi katwaye nibyo ntazi, nagenda sinzira. Usinzira aho bakorera imyitozo, karo? Mukamuso, nagiye gukanguka bari kunsuranga amasaha yageze ngo abantu bose batahe. Ayiwe, niwo munaniro wari ufite pe, wari usa. Niwo munaniro nawe. Iyo ureba munsi y'ibirenge byawe ukuntu wari usa, numiwe. Ndavuga se uyu mugabo wanjye none avuye he? Si mukamuso, none ari kwiruka kankana nambaye ziriya nkweto. Ahubwo se nawe wibaze kuja gusinzira hariya hantu, ubwo baba bagufotoye, turaza kubona bagushyize ku Ndaza bitangazamakuru. kubona bose ku bitangazamakuru, ahubwo ndaje mba umusitari. Ese niyo mpamvu udakaraba, karo? Kuvayo unaniwe, niba wasinziriyeyo, wageze hano nabwo urongera urasinzira. Ibyo uri uruhinja, usinzira nk'uruhinja. Mukamuso, niba nawe uje ureka igihe umuntu yakarabiye se, wowe uhora ukaraba buri munsi, buri munsi, buri munsi. Naho urakabya, Pedro niyo yaje. Ah, Mukamuso. Turi ko bagira nk'iki? Karaba uje ureka, nta muntu ujya urakaraba buri munsi, buri munsi. Nta mugabo ukaraba buri munsi, uje ureka. Umugabo se akarabye buri munsi yoba iki? Ariko ibintu tumuje mwitwaza ngo nta mugabo ukaraba buri munsi, reka nkubwire, ibiryo babifata bakabitereka ku mugabo bakajya bakamira ngo nuko ari umugabo, ngo ntimukaraba buri munsi, mwitwaza ngo muri abagabo. Nase mukamuso. Ni iki kintu nk'abagabo ibirenge by'aba Ah, mukamuso, uje ureka ubwo. Mbega ibire! N'abagore ko banuka, mukamuso, akuze umugore umaze kabiri adakarabye. None umugabo we umaze kabiri adakarabye ameze ute? N'umugabo nta. Uzi ko muja mwitwaza ngo muri abagabo, ariko muja munsetsa pe, wagira ngo ntimubigire ibintu nk'iy'abandi. Areka mukamuso. Ni iki? Umuntu uragenda ukamenyera. Tuzi ko tukiri abana twagenda tukamara icumweru, 2 cyumweru twibereye mu nka, nta muntu uri gukaraba. Ese twabagaho? Twarabana dushije tumeze neza. Taguze ukuntu nje nagira ngo tugiye gukaraba, ukaba urafashe ugahanagura uturenge hano hantu harimo kugaragara. Nsibe ndi kukubwira. Umugezi yahera ngo wakaraze. Ah, izo tekinike. Nubwo nanjye nja ngufatiraho ijambo. Warega nawe ko nkuzira uwo n'abari abagore bagafishina bakageza mwese se ndabayobewe. Ariko twaje gukura birahinduka. Tugitangira gukura turi kubona nyine umuntu yodutereta. Nje tugiteretana, mukamuso, ntago nawe arakaza gusura nakarabye. Oya karo, yewe we, ntiwakarabaga pe. Reka nkubwire, ariko tubwire tubisubire ko ntuje kwa Karekezi naho harimo ibibazo, ni ibiki byabereye? Sinturamenya ibyabereyeyo. Oya, numvise babijajura, reka biracanga. Karekezi n'umugore we birirwa bagwana. Ndakubwiye ngo ruriya rugo, mukamuso, nta maho sinirwa ngira ngo hano ngo ntamarongera, ariko ruriya rugo rwo rurandenze pe. Nta Gusa amahoro wayaburiye ko murakabya. Tukajya dute, mukamuso? Nose ngende ngo ndishimye, ngende ngo mfite amahoro kandi ntayo. Amahoro se yabujijwe n'iki? Oh. Arikuza abantu babuze amahoro none se ruriya rugo uwo wabuze amahoro nawe ni umugabo? Yego. None ninde? Ninde? Ariko buriya abagore, mukamuso, ni buriya umuntu abatesha mutwe. Turabatesha, ariko abagabo mwabaye mute? Nuko tuza tubivuga mukasundi kutazana gakomeye ngo kuri kino gikombe. Nta gikoma nshaka. Okay, reka ndakinywa nje. Uri kumva? Kuma batetse ntikigiye kunyicisha inzoka. Aho mwirirwa muvuga ngo abagabo mwabuze amahoro, mwabuze amahoro mu mazu, ubundi amahoro muyaburira he, mwayabuzwa n'iki? Aho ko ari mwebwe amahoro makeya tugira. Ako mukamusoro, Ni iki? nimba umuntu agufata akaguhahira, akakugurira imyenda, nako wowe ufite imyenda yawe, urumva umuntu aragufasha, araguhahiye, arakwambitse, agize utagukoreye ibintu byose, aho ukanga ukamubuza amahoro. Ahubwo uzi ko muri abagome, mukamusoro. Ariko uzi ko abagabo muri iteshamutwe muhora murima ngo mwabuze amahoro mu ngo, mwabuze amahoro mu ngo, mukigwa mutera amada. Utera inda wabuze amahoro, utera inda utishimye. Ako mukamusoro, kugira ngo inda yarayihure n'amahoro, inda Bitandukaniye. ko wayitera unasinziye. Ako karo nyine nico nirwa nibaza, uraje unjyasha abana ngo nta mahoro ufite, wotera inda umuntu utishimye? Ariko se mukamusoro, tuje tuvuga ibintu tugaruke ku bindi. Njyewe nagira amahoro gute tumazanye imyaka 10 tumaze kubyaza abana babiri gusa? Ntabwo ushobora karekezi ko afite abana barindwi. None Ntabwo ameze neza, ntabwo ari umugabo ushima. None abo bana barindwi nyine afite, yabuze umunezero gute atera inda? Umugore afite abana babiri mu myaka 3, ariko mwoge mureka murakabya pe. Ubura amahoro ukirirwa ubyaza umugore. Nimba muba mushaka kuduca inyuma, mwoge mubikora bya bugegera, ariko ntimwige mubasha ngo mwabuze amahoro. Ariko se mukamusoro, Ni iki? abo nabo ni amahoro ni tirirwa ngwenda ngo tujya n'utwana basi nka tutano, basi natwe tujya utwana nko twakarekezi tubonaniye, mukamusoro. Ariko twana ko twakarekezi we, Imana ibabarire ibintu nagiye kuvuga, ntabo mbyaye. Ewa, na mukamusoro. Byarana nawe kare, umva bona byaye ntibareshya, ari ubuheborere se utanga wowe. Ubu bakunda tase ngase n'ubu ntabwo abana bari kwishuri, ntabwo bari kujya bakaryama, hari uburere buruta ubwo ngubwo. Kwishuri bari kujya bakaryama, wirirwa Hari umwana ubuze amahoro, uzi ngo uzatesha umubyeyi umutwe abana be bagira amahoro? Ubu ngubu ko ni ingutesha umutwe ryari? Ako se utawuntesha ni Nawe ko ntagiye dukamkumburara. Gukumbura cyakoze umuntu wampemukiye ni umuntu wakundangiye, ayo ngo barampereza pasi bishye igaze ngo ni karori we. Nabuze icyo gukora. Ugira ngo uwo hari ikintu bampaye. Gwiki kare bakundangiye bambwira ko ufite amafaranga, ngo uri umugwizatunga, nanjye nza niruka ngo zikuvuga indimi ngo uri uwahehe Oh, yewe kare nabuze icyo gukora. Ubu uretse kubesha, njyewe wasanga ntari umukire. Ahubwo se Umuntu wari wari ufite ukize? inka ebyiri, akagira intama ebyiri n'ihene ebyiri, aho ntarikize ni hehe? Wari ufite he ko baje kubitwara ku munsi w'ubukwe, karo? None se nyine impamvu babinyanze kubera ko nari nabigurishije kugira ngo nze gukorera ubukwe buzima bumeze neza. Turabona ngo ukeneye ngo kuzambara rushungi, wari warahinze ngo ushaka ngo kuzambara ngo ushungi ngo rw'umugore wa Karekezi. Ariko se nahinze he ko aribwo bwari rugezweho, ko bari baranga ngo ufite amafaranga? Ubundi se umugore wa Karekezi yandushaka gusirimuka? Nuko nyine niba muri kubwira ati wowe wari usa neza kumusha nyine, mpamvu nose ndagukorera ubukwe bw'igitangaza rero sinakubyarira abana beza, mukamusore. Ni beza pe, simbihakana karo. None sawa. Ariko se amafaranga naje nkurikiye ari hehe nayo sanze? Iki ni igitangaza. Ko nageze muri iyi nzu imiruho ikaba imiruho, ubuzima bugasharira, ni ukuri. Oh, twese niki uzi nzira kundangira nanjye ngo ni umukobwa muzima ufite ikibuno umeze neza, ariko oh, fewe nakumiwe. Nase ntacyo wasanze mfite, karo? Ubu se ubizi uragifite, mukamusore. Nase nicariye iki? Aho ugiye wimenya, oh, ushobora kuba wicariye nk'ishiga cyangwa wicariye icyo ntazi. Ariko ye. Oh, mukamusore, nta muntu wakundangiye ntaco yakoze, umva kubwire. Oh, Ayo karo, ujira abana bakarekezi n'abanje kuntu batandukanye, ni nk'isoko n'isabato, abana nakubyarije bareba. Nose mukamusore, Ni iki? kwambyarira abana beza uretse tukabyara n'abandi bana akabatanu tukabyara nk'abana. Hanyuma turabyarana n'umugore uvuga ko adafite ikibuno. Oh, nta kintu kitari- Ikibuno, Oh. ikibuno se barakijya? Uwo suza imyaka inyuma Uri mana kumva? yanjye, oh, ndandeba abakobwa bari hano kavuga ati mana hewe. Ariko jugira ngo abahungu bo ntibahari. Oh. Jugira ngo ubyara umukobwa ntabyara n'umuhungu, jewe nkora guhitamo. Ariko niwe mungu wakwemera iki gihe umaze kubyara abana babiri uri aho umeze gutyo? Eh, gukumana. Nta soni. Kubyara abana babiri, ubwo se abana babiri batwaye ko abana banje ko ari beza? Uzubura kunywa n'agakoma ngo ubyibuhe uzane n'ico kibuno ukomeze Ewe ngaho urindagire. kanka ukizane. Nta soni. Ukinzanire. Kazana ndi nawe Nari kukinzanire se hari umugabo kuzana. uzana ikibuno. None ko uri kunsereza ngo sinkinywa ngo nzane ikibuno, ubwo wowe urakinywa ikaja hehe? Mukamusore, Iki? ugiye gukoropa ukandika ko gukorera kuntesha umutwe. Ese nawe ngiye gukoropa karo, ko nje naje kukubwira ko kubana nawe bindambiye, kubana n'umugabo utavuga ururimi rw'icongereza, umva nje mba numva bitari romantike. Ntimurebera ako urimo uragorana, mukamusore. Ni iki? Ndavuga icongereza n'igihe hehe? Wigiye se kuki utakizi ahubwo? Ah, ako se tubwishije ukuri, niyo nje nakimenya naza kuvugisha warakizi koko. Aho utakizi ni hehe? Umva karo, nta bindi bintu mfite no kuvugana nawe, nanjye kubwira ko nkeneye gutandukana nawe. Mpamagara wa mwavoka watandukanyije Gakorera n'umugore we, dutandukane. Nuko ye wafashe telefone ukamwihamagarira. Ndamuhamagara Asoni. se gute njewe ko Icyiza nuko ntazi avuga ururimi nimero ye? rw'icyongereza. Icyongereza ndakiyobewe wose, urakindusha. Mukamusore, wowe Ni ujya iki? wahamagara umuntu mu cyongereza ukamubwira ati nkeneye guta Ubwo kuvuga gutandukana byananira. Babyita ngo iki mu cyongereza se da? Wese babyita ngo iki? Ntabyo nkubwiye, genda ubivuge. Nawe ntabyo. Hanyuma se uratandukana nanjye uje hehe? Bariya abana baregwe nande? Ndabajana abana se barananiye, uzi ngo abana ni umutwaro kuri njyewe. Kagenza mama ba mukamuso. Okay. Katagira ucuruze kano gakoma kakonje byo gutandukana. Ntako nshuhisha. Karo, kuraho icyo gikoma cyangwa kigusuke mu maso, kuraho. Mukamusoro rero. Ukaje Kenze uzana kutekera. ikintu. Tasoni. Gutekera turatandukana. Tandukana ibi. Soni. Byararangiye izo nagukweta ngo zari zashiramo.